Sakwe sakwe. Somanya kugira imana kose bamakaze. Umukunyi ndaje. Ndako. Zenguruka inyuma y'urugo ngupfundi biroze. Ago yuzuye. Ugenda nugaruke. Yambivuga. Ako uwari muzima. Ubuzima. Uje ukomeza uhita ugenda nugaruke. Yiruka. Nkaba ngaba baje gukora ibi. Mama bashe ukora ibi. Azaje ashanga no mukoni. Ndazengurutse mburi biroze. Uyu ni muzima. Araho ari wabise. Mundebye ngo nzenguruke ngiye nyereke biroze. Muzenya bingi, muzi bitegana muzima. Ya gutakuje. Akubwo mwa basenzi wigena abahagare nago mwumva? Eh? Kana ye. Wow. Ureta bumwe n'inzu ushaka kazi rwose. Nange ndagashaka ari. Igira vuba rero. Ase boss nago navuze koko. Nago wavuze. Ega ngiye ndo umukonyi niyo mpamvu mbi. We nange ndi wariko. Oya ntago. Ahe ndo umukonyi nari. Umva nago ndi gukinana namwe. Sibyo nago ndi gukinana nawe. Niwe nakubwiye ngo vuga ihamba ryawe gira vuba. Ariko sisi navuze boss. Gaco utaye. Ngata. None sinda tagute. Taha nago turi kubakaza. Taha. Messi opera as. Vuga cyangwa utaye. Nongere nsubiremo se mwumve. Ni ibiki bagenze none. Washa hanga hagukina. Itakuzanye urakize. Sinambwe ko mushaka umukonyi. Ngiye kuvuga ihamba ry'iminota 2. Ndi umukonyi negewe. Bikwanditse se kukwema ingofero. Duri reba mu ruhanga kugira ngo uri umukonyi n'umurebera hano mu ruhanga. Umukonyi narangwa n'ibyifu kugira vuba kandi. Ariko ibyifu ndabifite. Gira vuba nyine nibyo nshaka nawe. Ndakamara imari ndakamara amagambo ndi nka ubugondi cumba gira itarwo yego. Wena go bishira mushire nkomeze se igiye ivugire urwamo rwavugiye ku murindi nyamba bazirarazi meneko yabanyankambira habo rwamwe ngo zitaye imbere bikabame hindira mu gicu zombi n'imvuri z'ururuburu kandi barwirahira waratanye inka zanje ni nziza zikunda abantu zegere ariko zagutikura yeah giye no kuzigisha kurwana giye kwigisha inka zacu kurwana Ibi ni ibicu uri mu bicu bundo ubwo ngo sukuririmbira inka zikabaga neza uri mu bicu ni nyagasa uzi ikintu giye gukora uzi ikintu giye gukora ugiye ariko murimo murangora ngiye mu makuru namenye nashino namenye makuru ko mushaka abakonyine kandi ndi umukonyine genda nyatwe kukugora genda twe kukugora mwese ngiye nyine abantu hano bazi ikintu cyabazanye nyine nk'umugabo nk'uyu uzi ikintu cyamuzanye n'uzi ngiye murumva ntabizi ntabyo uzi ngahe ivuga vuga yawe twumve gira kwa kana karagiye rweru na rugaga higira harengeye umpamagarira ndo harukugera umuntu senya batera mwana bategera Jutere cyo witegereje abungera ibinka bashushe n'imiyo. Dore ruziga yahuye na ruziga manzi mwene rutindu itinyobo rutanyo bagize. Unyobora inzinigana mu babaraza n'umugabo ati kwazi na jyahe nyambo nyakuzibura. Inka yanjye ni nziza. Gizo mfata yivuna umurizo namu. Namupfura umusatsi. Ufite urumva nabizi neza. Wenda kwirukanya igenda ntago uri bukore mu nkazanye ntago nta mutampaye akazi ngewe nzi kuvuga ibyivugo bya hano se waje gutegeka wowe hano waje gutegeka menye nuko mushaka abako ako nabandi bashumba baraho ngaba bazi icyo baje gukora muze rero mugira muri amakazi ariko wowe nagushaka akazi nagushaka kwa boss wawe ugenda baba ikintu njya kumubwira ugiye gushongoza iminota 2 nubishobora akazi uragaha Wowe uri kuvugiriza none arenze hano ikibungo. Ntako se boss. Giye usavugiriza ugeze kabarore. Ngongere mvugirize wowe rimwe. Ako se. Kanika nongere amahe batatu. Wowe si cyakuzanye. Uyu nguyu igenda utayitaye wanyu naguze ikintu cyakuzanye. Wahubwo
ngwino mu nkazaje murandenganyije murakoze murakoze data buja wimobera namavuga ngaho mu byeyi inkorera konko nimaze mpite nigira mu rwuri urakoze mu byeyi inkoma yima erega mwaramenyere nani soni ejo bundi mbanase sibye inkari zanje sasijyanye zose nani soni muri kuza muza mwigiza abakonyine bya mwagira mu kazi mu kata mwigiri ukundi kuma mbanase boss muguma hanga ahubwo wenda kujyana mu ngurube abandi bashumba muze abanyagumba bajya mu nguru ndi nyamuce mu gakandara bakoga bakagacira cyo bico myiza cia guma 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 inka yagira karagira ibiti bigatutu bikana kubita bagashira ingoma yanze kwimera mu kabono bono kandara agari guma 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 Sakwe sakwe Suma Simbutse umugende n'ibuye Ntago kibaho Ta Kitabo se ntago ari idegede Ako we ni ndo gwa ijambo we wacecetse ni ndugwa ijambo Uva hano uta ukome genda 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 mukaze kumbeshya Ndise navuge Ginga yanje ni nyamugenda mu bimbere si genda mu binyuma niyo nyambo yogeye Sakwe sakwe Soma Arabwirirwa ko najya burara Mugende hano ndi gukorera inka zanyu ntago nabwirirwa Genda wowe sakinda mu rushaho Ta Ndanare ko yabwirirwa Ndamuro Guma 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 Ta Za Ta Izaza Soma Iye ndi rukamataberwa mutamuguzi sinzanye Fite nkuye. Genda. Wamaze. Ta. Ari kuzajya ndikora ne. Utari ko vimbere y'abantu. Taha. Ni dutesha umwe mwaje gutesha abantu umwanya hejuru y'icyuma. Eh? Na ibabwiye. Iki. Mutarama gashyana rewa rugwe mahati nkozi zajya zinywa amazi. Gicura si kimena nyakanga zirishe. Sakwe sakwe. Soma. Kara kurutaga kara kurizaga waduri akagabo baryamanye bwa mbere yinga aho kandi utagakara ni ndugo haja wenda kugana igitsina gore ni kibazo gender balance we jya muhana ndakwirukana utaravuga ndakwirukana hagara hanga nakwakiri boss bantu uyu muhereza je birakureba sibonekaga ko gatata uri gukora icyano ubundi wowe Komeza nawe. Je gukoma amashyi gusa? Kiye gukomeza. Gira vuba rero vi hano nta mwanya gufite. Inka yanyu ndayikunda, inka yanyu ndayikunda, yarwaye ndayiguya guya, yafite inyota nka yohira uyu mukobwa ni mwiza cyane ndabarahiye. Ntakizi wowe girajya. Uyu mbese ibintu waje gukorana urabizi wowe. Eh? Uvuze ko ndi mwiza ngwino hano. Ngwino jya mu bandi. Ikisi ikisi. Hey. Nkaba baje gukora ibi. Ndazengurutse ngo numukonye. Ndazengurutse mburi biroze. Akose uyu ni muzima. Haraho ari wabise. Mundebye ngo nzenguruke ngiye nyereka ibiroze. Mbuze nyabingi, mbuze bitegana mbuze. Yagutakuje. Aze namo ko yamara. Mundebye. Nka uturuka uvuka sha. Nazabaza aziroka. Sura muri. Zenguruka inyuma rwa mfundi biroze. Jesus! Ni mundorera? Bashumba nitwe. Mundebe. Ubundi wabura umukonye no kwirwa byike. Ubivuga. Umva wacyohe we. Garuka hano uhita usoka utahe. Cyondi. Bose masanze amajyane. Manuka ara hepfo igiye kwiye. Komeza ugende uyajyane kwiye. Yamanuka ne firi. Ihuta ariko bajya kugira wumve. Bajya kugira. Bazi ikindi kimwe. Ikindi kibazo cyiki? Bazi asubira. Cyiki ariko. Urisha icyo bari. Nari nge mukonye niho nyaye mufitemo. Bagize amahirwe yo gusubiriramo ngishura eshatu. None uracyasa kuzi. Cha hano nge. Nacho kwajije. Nacho kwajije. Ese zinga muzazigira boss.
Nu, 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 ok, vă spun că nu muzazi, muzazi radin. Budi lizam. Nu, nu, nu muzazi radin. Lizam să avem ce am găsit. Muri seri. Aca zi muzazi am găsit. Tatu, nu așa vor. Abia la culoare tatu nici rubșor. Acu uriu cu care ce han? Pe fapt mă învira în cadrul nimic vreun acu. Mă fapt. Ok. Urajayo nujayo nagende cyangwa ngende subiza we ngende wese ufite umwanya wo gutekereza uratekereza wo kutagenda utegereje iki imvura ikutunyagira no ari kutunyagiza muzamuke muzamuke twigende utaye cyangwa byore umagazi mu ngurube Yenda ngamiri yenda ngamira ndiyo naje gaburi Yose bivuze iki ko wagiye kwiruka Eh urahinda Ubuse ngiye kumubyibo wanje nana wukuriya akarani nyabugogo wakure Yose ndi uzuri uzuri Nimwe mugiye kugenda. Arawe. Are you sure Emmanuel? Uyo ndeshyo. Gutunguwe. Jaru urajupfe. Yewe. Nase muzagenda munsi gahare gahare. Urajupfe. Reka reka. Would look after each other. Namwe mukabirukana. Nkanje banyiruka. Eh, gumya. Usenga mu byara bakobwa. Amaturu urayaruka. Namwe muri kuvuga ibicyango ngo. Yeah! Yeah! Yakoze kuriza. Bari bagiye kunyirukana. Eh. Aya masani sanga kuki mwicanga. Eh? Nu, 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 Ndeba mira nkahari byo. Irangira cyamye kuri simako. Nibyo byo. Uherukana n'ubundi arafite ubugamba. Se ko muri kwiki? Ziranga mwazi shoye. Ntabwo mukora ibintu bimwe. Ziriya mwamwa. Ziranga mwazi shoye. What's in this? Wo wicaye hano mu bahungu. Aba mahungu batatu urimo urakora ibi. Indayamba bari marimo abantu. Ziriya mwazi shoye. Ntabwo arashoye umuntu. Ziriya mwazi ashotse. Ako muri basima mwe muri basima yakuganira uruzuye wowe nabirukana nkasiga maba ngaba nimwirwe muri abamenyereza yeye kutuganiriza ingi bintu yakiyemo utangiye kuzagyura mama tsinda mu bashumba banyo oya ngiye umba ngira ngo ibintu tubiterereze ari ibintu byamuganiraho muka naba ngaba sinzi ibintu namwe bahakazi akakanye muri umwana ibyo twakubwiraga nyine mukata muza mukigira nk'ibi bigorye Nu, Nu, ugakora neza kubivuga gusuta nabikora mureka tuve muri ibyo ngibyo muzibe tuve muri ndagira ngo mumenyereze bano bashumba ni mukomeze ibi bintu byanyu ndabirukana bano babari bo basigarana ndakwirukana na wowe ni wendi uhere wowe basi mubirukana yabo mujemo yamemba nzanya zahirira ariko rwose basi nzanya zahirira zirane zahirira vuba vuba mboni miba 60 y'ubwatsi hariye
mugize banchinge banchinge umwisaha imwe nimba nari kubona imiba 60 y'ubwatsi amafaranga amukuru muri kubyumva ntako hano mwaje kurya no kunywa nibaze tuberekaho bajye tujye kwicana aho nibaze tubigisha akazi muzi bakora tubabwira uko bakora 60 barayicana nako tubigisha muravugana nande we ni ndo guhaya ijambo kuvugana nande fata uyu mukobwa uyu mukobwa mufate mugenzi wawe ugende uri kumwereka uburyo boza bira byansi uburyo babuganiza amamata hano uburyo tubikora uri kubyumva asanzwe abiza afite expert muzanye ndi mukobwa narindi ijambo nshaka kureka eh urakoze no kutuvangira muzanye ndi mukobwa umugatoyera aho ugende ubereke umugatoyera sha wowe ni ndo bereke ubwo ni murangiza muramba gende Mugende mumwerekere uburyo mwari uyu nguyu azabayobora mu gihe gitoye nzaba mbayobora hanyuma rero mwebwe mugiye kujya mu ngurube muri kumva ndagira ngo mubagara ya masaka mukoresheje intoki zanyu mugende mukure mu bwatsi mubuhereze ingurube zanjye muri kunyumva bosco bigoye urankira mu ngurube ndumukonyine wabuze kujya mu myakibungo giye kujya ndumukonyine ariko nawe kumukonyine wahe ibi bintu nako baje kubaza kugataro tukajya ngo nabazungu iyi ngurube ngo ndumukonyine aka ibyo ndumuri kujya nibi yari bitimo kwiga ariko ndumukonyine nje nababwe ibyo akazi nabahaye muragakora cyane muri bugakora nje nago nagashobora rwose akazi kugujya mu nimba utari bugashore ta nundi ni umukonyine we ndabizi urumushi urumushi yevuga ko ndumushi ngewe manase yarabivuze nibyo ariko ndebye abona ndumushi ubwo guhereye uvuga ko nari umukonyine ngiye biri hesa aho ese ubyo kuko bana ngiye narije ingurube tubigisha kuri kuzirya gusasagwa ko bana zisabanye kwazirabigeze Yesu usuma ujaranye bikicyasha nuko muri Yesu sora rese bambika cyasha kandi naho ngo uri cyasha ubu ntarya narya kamaze inka zacu ah zawe nande ngiyewe nabayumbe muri rusange ah nayo mwese umva nibatangiye kugwa ruswa dore ubwo ikintu amukiraho no kugyanga barinde mwebwe atagira ikintu atagira n'ingurube yanje n'imwibura utangiye kumuha ruswa ako boss kuri wakira mu ngo mujyane mu kazi mujye kugakora uyu munyakibungo nge ugiye kujya kukenya ibintu byinu za ushye mu mwaka niba wumva mu ngo rutasha nta kibazo byenda bya eh ushaka gushita rumwe mu gitondo rumwe sa sita rumwe ninjoro nta nisoni nta kinaga umva mu ngurube nawe fata abanga bakarabo bajyane hehe mu matungo magufi njye ni munini zi wacu ubu urimo urashaka kugira ngo batamakaze nise nagura umunya cyumwe kibongo se bambonye yewe ntago nakubikira mu ruzo yewe ndi warwe impasha mporo kandi uri muri rukumberi irukumberi isake emeri wanye ariko wowe ntago hari ari mu ndavuga hano ntaze ubwo se ko ariwe hari ndumva muhaziranye muhaziranye warakoze impasha ni wakuriye ha niho dufite wavaga hujya he ntago acuruzaga imyembe wowe umubyeyi wigeze umbona ikibongo nge ncuruza imyembe Yesu ndikobwe ibintu ntazi iwacu mu rugo yakoreraga mu rugo rwo dutunze inka hari ya rwemasha turi abatunzi twebwe urumva uza kumara bikare rero bya batonze batonze jya mu ngurube nutajyamo kandi ubyihorere cyawe ujye mu nkazi wanyu bose ariko rero nawe ubundi nimba mutunze waje gukora iki wanyu ngurube ntago namenyereye kuzigira kuzihereza ubyige n'ubundi nizo wakoragamo kuvana mbere ikibungo se wakoraga iki ikibungo ntago njye impazi utahazi se mujya zawe nakoze nimba ngaye ndi mutanzania Ese ubwo muragiye kuvuga haki ya Mungu gute? Haki ya Mungu? Ese byo si ibintu. Ese hari umukonyi uvuga haki ya Mungu? Ibyo si ibintu bisanzwe se? Ni ibintu bisanzwe cyane. Aba ni bandi bagije matina barahanyura. Ibintu bisanzwe nyine birasanzwe nyine. Ni ibintu bisanzwe nyine ku batanzania abantu baba hafi y'igihungu. Ariko rero ibyo bintu murimo namwe ntago ari byo. Yewe nababwiye ngo ndi umukonyi. Ako bintu turimo twebwe. Turi kugwaka nyine wari ko. Bose bigaho ko bifite amahane. Nta mahane mfite, nta mahane mfite. Kugira amagambo make menye kuri umunyakibungo. Ariko se wenda ko nta kazi baguha. Nawe uceceka aho. Ni nkabura nawe urakabura. Binega iminsi sha. Ni nkabura nawe urakabura rwose. Cyatuza mu. Nimushaka kugira ngo ubone akazi hano mvuga neza. Ahubwo ndakuvuga neza gutura umunyakibungo. Ahubwo ibyo bintu. Ese ubwo ndi mu bavuga sa hakiye aho. Reka reka reka. Uyu ni agaru wacu nokuri. Rata kubera ko uza akantu kagakonyine gakeye. Akonyine azakaye. Akuwacecetse wanda. Kigigaho gifite ibigambo byinshi. Ako mwaje mureka gucyanuka. Ese uko banwita. Nawe kuvuga iki watuje nkavuga? Ndakumva nyakugira imana. Utuze mwumve boss ibyo avuga we. Genda. Ndebe ubukonyine bwawe. Yego amfura. Usigara amahoro wa matawe. Hanyuma wowe. Tangira wahira urwiri. Inka ziri buri iziri buryameho. Hanyuma bitu ikomeza mu nguru. Giravava. Ese ndaje nahirira urwiri rw'inka nahire n'ingurube bose. Ako se ni wowe uri gutanga akazi hano nitwe tukaguha. Ariko ni mubona nkora neza basi muzahita munkira mu. Ibyo ntagaro wazabireba nitwe tuzabireba. Yego bose. Giravava. Akazi ushinzwe urakazi. Yakazi.
Dakaka. Ubiyogo na sine n'ingenzi rongoje imbere kabisa. Ega ndo umukonyine nta muntu umvugira mu ngiye hano hose ngeze bitabyigaragaza. Suwizis. Ndazeragira nka zishiramo n'urumoje ari ngarigaze bazaza tape. Jesus. Jesus. Kabisa. Umva sengurira kantu se mwana do ibintu byakomeye. Mwiriwe. Urasiga icyanze cyangwa uze tugutize? Ndakubwiye ngo nsanzwe nzabakaniza icyanze. Harikira umuyobozi atarahinduka. Hano ngiye kumvugisha ibintu byinshi. Yego Bruno. Ubundi uyu nguyu we, ubundi uruziye weho. Uruziye ikibazo madamu. Wibagiwe icyanze uri kumbaza. Nyine ndashaka amata. Ushaka amata surashaka gute amata gute kandi ubizi ko na cyanze ufite. Uratwara muke. Kandi mwa basanzwe baniza icyanze? Wajyanye yawe yawe se. Kumva neza. Njane? Yego ukuntu bikora nuze kunesha umutwe madara. Hano ntago nagutize. Nzi umufite amata njewe. Ngo rero abanze umpe kujya ngo. Akubundi wa mugosi wanga hari he. None abakozi basigye barazanye na kasa mutwe niko nabije. Bosi ninge tuvugane nyine banze umwe nanye mutize. Mwiki nyine. Ese bwo nagure mukuru ubwo rumwana. Witekerezeho kandi n'uko nyine urashaka ko nkuhiki nago nindayo ndahita ngo rivicyanze ujyana amata numara gukora ibyo ukora cyangwa uyu munsi nago mwakame twakamye amatara n'ese wampaye amata bizura twaramuki munizi cyanze nyine n'ese ibiri navuze mbivuga inshuro 500 kugira ngo wumve kugira ngo ushyire muri uwo mutwe wawe wagira ngo nani ubwo nuzuye n'ese iyi kampani turifatanyije n'ese basigaye bazana abantu banwuru umugi basigaye bazana abantu bameze ute ndebe ubona nk'uru mutwe ahubwo twarakurenze ndebe ubona kumbwira ngo umpa amata wowe ukazana ibindi mani kubabarira Njye rwose n'umuntu umuntu umurumuge. Rwahara nakurenza. Naba ndumwe se ngamuri cyano ndimo ndaronwa. Habwo ni ndanga habaga umusore bamwitaga Manase. Ubundi Manase ari he? Yarapfuye. Eh ni wowe washe mu muzimu we none ho. Ubu ndaye muzimu gutak uje kunesha umuntu wa mugore. Usura yatwara muke. Munizi cyanse nyine. Wakikamya wese muri ayo mabero kagenda kawari ugenda uko. Ko? Uje gutesha abantu mutwe ngo nazivuye ngo warandu muzimu. Ubundi ndu muzimu. Uvuze ngo iki? Nuno y'umukiri uje muje gutesha umutwa bakonyine hano wampaye akanya ukambaza ibyo kwire kumbaza ugiye kumbaza cyanze njye ari cyatsa cyangwa ngo nikame uje none mata mugi kuyango ubuje gutesha abantu batwe mutize cyanze na cyanze kiri hano ndashaka bose wanga na uri kubona uri buze kuno munsi nago ndavanga rero ntabonye bose wanga ubicara udusure nyine na weho ahangaha mu mucuruza mata warayikabwira abakiriya ngo bikame nese uraza kuza kubaza ubusa ngo tugutize cyanze nese nimba ariko bari basanga babiri ubwo gikodeshe nayo ndakikuzanira oke ngo kingurishe nago hano tugurisha turakodesha gusa turakodesha cyangwa cyangwa mufite ibyangaye ari cyari 3 miliyoni 8 Miliyoni 8 z'amagana. Akundi uruzuye wa muhungu. Ni mu maganda ariko nari ugatinde ku bintu. Urumva tarebye n'igice. Ubundi bagukuye wewe. Baguturaguye hehe. Bambaye Nyagatare ndu mukonyi. Hehe. Nyagatare hehe. Nyagatare hehe. Rwemasha. Rwemasha. Uwo urabona usa nk'umuntu wa Rwemasha wewe. Si uri kundeba neza nawe. Uri kundeba. Rwemasha yakangaye. Rwemasha yakangaye. Musigaye muve mu muzindi karitsiye mukaza mwitira ngo muturutse ngo Nyagatare cyangwa aho turutse byumva rebe zinoki rebe zinoki nyine aho turutse byumva rebe rebe ukuntu dukaminka akaza n'umuhondo ugiye kujya kunyana izo bya byende biko nise ushaka icyundi muri make nyine ngera kubwiye ngo ndashaka amata kandi nize ni chance nago bishoboka tamukara wigendere
Uranyirukanye. Ndakwirukanye. Wowe namu. Unyirukanye se nka boss wa hanga. Namukiri kuri mari ko genda namukiri kuri mo genda. Namukiri kuri mo umukuru wa cyanutse. Namukiri kuri mo. Ahubwo ni wo cyanutse. Nyine cyaravuze. Uwo umuntu arakubwira ngo mutize cyansi umereza amata nkwishure ukazana ubugambo bwinshi bwinshi. Umuco nyarwanda. Ubusora ufite wowe utinyuka ukabwira umugore nkanje ngo ni nikame. Uri umugore. Nuhurabona ndu umukobwa. Niba uri umugoma uri umugore ngo ni gwakikama neza akazana menshi. Ahubwo kiruba rwa rwa. Uruzuye. Niko ya musore we. Uruzuye. Nako wuzuye. Ahubwo ufite ikibazo mu mutwe wawe. Ufite ikibazo. Kinakomeye cyane. Ikibazo kimeze gute? Kagiye gushaka boss wawe. Ginde nyine ugiye kumushaka. Ambwi atubwire impamvu yatuzaniye umukozi umeze nkawe w'ikigore. Ego mwana nyibwire ibya rwaro muje. Uziko barwemeje mu budage se wakintu. Yago. Yambwa ngo ni manase narayikwanya ariko nabonye na regis yagarutse. Eh sawo gatoreka baburetseho gatandaje. Ako. Boss bite. Izi ni inkuyu uzanye? Eh mvuye yo rwose kabisa kandi. Uvuye he? Uvuye kwahira. Kwahira. Ubwatsi wahebure he? Ngo. Iki kiba uba muzima. Ubwenge bwa buruze wowe. Uko kubona binsabye imbaraga nyinshi. Mada, ngwinu debere, ngwinu debere bibintu. Ngo? Nabwo kubona. Uko kubona bura ku. Nino si ubunubwo bwa tuvuye kuza. Ubunubwo bwa firwa. Ase boss. Najya mureka kuza gutesha abantu umutwe wowe. None se nkugize. Yagenze bitu. Nawe ndebere ubwatsi ngo kizanye. Ubwatsi bw'iki? Ngo kuvana guza ariko. Mabuja ni byiza rwose mumbwire. Iyi ni mifuka siri he? Na bwose bwose bumeze gutya. Uye ni ubugonyine mabuja. Ubwo bwonyine ndwo wahi? Nako kubona bya rirondo. Ufite mu kiganza? Eh. Nako muzima. Ubwo bwonyine ufite mu kiganza? Nako kubona bintu. Bakurashe mu mutwe. Warapfuye imiryango ya kurinanirwa kuza. Umeze utu ufite icyo kibazo mu mutwe. Uri murankomeretse. Ndi kugukomeretsa se ukomeretse he? Urabona nta hi ubwatsi bwiza. Ubu se aho ngiye utankomerekeje ni he? Ubwatsi bwiza se. Ariko wa muhungu. Wundi ufite ikibazo mu buzima. Nese kibazo kihe mama? Ngatureke ko uri umukozi. Ba nk'umwana wacu ufite ikibazo mu buzima. Nta kibazo mfite hano. Nge nta kibazo mfite mu mutwe. Ufite ibisubizo. Ibisubizo. Ubugatu ari nk'aba bahaye ngo uburye. Wa burya. Ngabe inka tubugo burya turebe ko wa uri nka ariko bose. Ngaho binguru. Basi bihene. No no ibingi urabona ari ibiki? Igiye wagendeye n'igihe ugarukiye urabona ibingi bari ibiki? Subira kwahira nutaza nubwatsi mifuka 60 urambona mifuka 60 subu inanda kura ho ubwatsi kona bonye ntanu ubwatsi bose akuye he bose genda ubukura wa kuri ubwo niyo turiko bimagara imbere bose ariko murimo murangora kabisa nubu bura uhituka tusubira iwanyu murimo murangora nkaba ngaba nabakozi banza ni baba batoye Abo. Bitebyo. Mucheche batubwiye. Sheri nanga bibereye bankubise bamfata ku ngufu. Arabwiye. Aho sindi mucheche. Nanga babivuga. Nanga naba ngaba. Ndi kubabaza mwese muhagaze nganga mukora ikimwebwe. Muhagaze nganga mukora iki? Hano habaye. Afanda ababantu bakoze. Mwakoze iki mwaka ko mutansubiza? Uyu nguyu ni iki cyangaha? Ni nyiranga ni boss waba ngaba bose bizwa bafata abakobwa ku ngufu. Ibi byose turabivugana tugeze. Akose ni ibiki bibi? Akose! Akose!